amakuru mfite Rayon Sport izazana abakinnyi bane basatira byashabara se naho byavuze amakuru nanye afite ahubwo se kazungu si yogira amakuru ya ndani irazana abataka bane ubwo basatira abawinga babiri na nomiri 9 babiri bashya bavuye hanze y'u Rwanda bavuye batavuye muri champion mu Rwanda naho nusu bushabara yabaru bakanga yabaru gatatu se kane 9 umwe n'umusimbura we cyangwa se bajye bakinana na rimwe bitewe n'iby'umutoza yashatse wenda ariko barashaka umwataka n'umusimbura we babiri ku 9 abawinga babiri abasimbura babo nabo mu Rwanda ubwo numva uyu muganda azajya akina nk'umuwinga ku 11 Chazbar azajya asimbura arwana n'umwanya n'ukina 11 iraguha haji abo umusimbura wo ukina 7 ariko bane bazava hanze y'u Rwanda ubwo rero imyitozo ku munsi w'ejo rero ni zandano ufite zandano ufite rwose kazungu asiga afite ikintu bita zandano uko murax harabura umunyamahanga umwe ubwo nawe tumubara arabo gatatu ari umuntu ugeze ku muyobya kazungu ahita arakara cyane ahita ari umuntu akuyobeje akubwira ibya muhaji wa muntu ugeze akubwira ibya muhaji arakuyobya wahe surakara cyane ubwo ngo yasinye ntabwo byo bandi usigaye bivugana na mwenyewe kazo wahisuhurwa wati muhajiri ntiye nahatinze ngo niyo kintu cyoroshye cyane rwose ngo yageze ku biro ngo ntiye nahatinze ngayikosheje ntabwo ndibigeze kunyobya umwaka ushize ariko umuntu abahimutse rwose reba umuntu ukuyobya kuri wa bakinnyi bashya b'APR umuntu akuyobya ugahita ubeshya n'abanyarwanda cyane ahubwo kuri so uramwizera hari amakuru yagwa ngo mwizere gusa ubwo ba nimero 9 babiri aba wingers babiri umukasero wo gutira Leon defenseur wo mutima defense Leon Sports zabipfundikiye aho ngaho ku isoko izaba babiri babiri ku mwanya ariko reka tubara abakinnyi bane abakinnyi ngo baba bafite muri rusange ba nimero 9 babiri gushyiraho Charles Bar ndetse n'undi w'umuwingo uzaza umunyamahanga abo si bane gushyiraho haji undi wo ku ruhande na haji batandatu basatira ba nimero 10 gushyiraho Paplay wenda na Gundogan babiri ku mwanya ubwo si umunani Richard na Kevin icumi sefu Majariwa n'undi niyo ntizanye n'undi batatu cumi na batatu na master ndetse na Kanamugire Roger 15 n'ese abakinnyi bariyo ndikora abakinnyi rero izabifite oya abafite kontra abaza bafite kontra cyo kontra 15 kongeraho abadefense santrali bane 19 kongeraho bane omborenga afitina 20 na kabanga 21 na Serumogo ugingo na Serumogo ntabwo twamuvuze ariko nasere umugo mubare cyane babiri cyane umugo ntibagiye kugura amasezerano ese mujye bitaraha batuye tumubaze katuye tumubaze hanyuma ubone ko nyina batatu ubaze batatu babaye bangaye nuko nyina batatu ubundi bari 19 ntibari 19 ni 23 kuko tugeze kuri kabange ari 22 okay reka dusubiremo abataka babiri heri inyuma muri mu izamu abanyezamu bagomba kuba ari batatu aba ni batatu n'ubundi batatu abadefenseri umunani babiri oya biraza gutu ni mubara gutyo muri mucangwe tubara bahari ariko reka tubara bahari kugeza ubu ngo sero bago nagenda tuzaje tugenda dukuramo reyo ifite Pasia Kadime n'umunyezamu wa gatatu n'itegeko ngo yitwa Yves nahuze numva n'umutoza mugaruka batatu bane omborenga batanu kabange batandatu Serumogo barindwi imitima umunani uyu nguyu umari turi kubara abakinnyi ba Rayon Sports ubu ngubu ifite sofa ubwo Nsabimana urabamuretse ndabamuretse Omari Nyenge wose wa munani 9 Hakimu Bugingo 10 Ganijuru 11 Master 12 Kanamugire Roger 13 Sefu 14 Majariwa 15 Rishari na Kivura Mureka 16 Paplay 17 Charles Bar 18 Iraguha Haji abafite amasezerano reka twongere noneho abizeye bazaza ubwo tubaze 18 kuri kapiteni Muhire Kevin
cumi n'icyenda Kevin, makumyabiri Nsabimana Aimable, makumyabiri Nsabimana Aimable. Umukasi wundi navuga makumyabiri n'umwe uw'intizanyo. Makumyabiri na kabiri umudefenseri undi w'umuratsi. Makumyabiri na gatatu na kane abataka kuri nomero icyenda. N'abawinga babiri makumyabiri na gatanu kugera na batandatu. Abo ngaho ariko umuratsi mwavuzemo batatu gusa, kandi agomba kuba ari uwa kane. Oya, kandi twavuze Aimable na Mitima. Makumyabiri na batandatu bo tubonye. Reka tuvuge ko Serumbogo bazagura kontra ye akagenda. Makumyabiri na batanu nibo reyikwiye kuba itunga hariya. Nabo nibo nyine Feiroro ya Reyo ihemba abakinnyi 25. Usiko bishoboka ko kona ntabwo izarenza 25. Nibyo byiza. Gutoza abakinnyi benshi bivuna umutoza cyane. Abazungu barabyanga ntibabye. Tunga abakinnyi nka ba Guardiola. Uko ntashaka kuvuga umuka ubwira abakinnyi 30 ni benshi cyane. Ariyo ntangazwa n'uyu Rwanda utoza 37. Ariyo akomojeho akanyeza avuga ati ubu France yahamagaye 26 gusa azajya muri Euro. Yarayunguruye aravuga ndashaka 26. Ubwo rero Rayon Sports ifite 25 nkuko tubabaze byaba bihagije. Makumyabiri na batanu tubara ngo gatandatu ngo iriho batatu. Ariko wenda muri abo hari n'uwakina ku 8 akenewe cyane, sibyo twabuze reke bakimuka akajya ku 10 mu gihe abaye ikibazo. Ariko gundoga ntitwamubaze, turamubaze ntabwo twamubaze, nawe muri abo banyuma ntabwo twamubaze, ntabwo tumushyizemo. Ariko ngomba kuba arimo nawe igihari cyose nuko n'ubundi 25 gundoga ntinajyamo. Oya nibaza no umukasero ndi gundoga ntaga azazamo. Azaba arimo. Ahago bashaka gutiza rega. Icyo bagize yavuze? Ntabwo bashaka gutiza. Masa bazamutiza izo. Master ntabwo hari. Master nakanamugire wibabara. Aho ubukibazo naho ngo nyine aho no twayobeye. Aho no twatarinzira. Master kanamugire wibabara. Ngenda Imana baramurekuye. Kipe mushaka ivugana nawe. Ntabwo akibarirwa muri Rayon Sports. Rudasumwa Prince bambeshye mbere yuko yashoje aracyafite umwaka muri Rayon, ariko ajya kumara amezi ane hanze baramuba ngo bamubaze ivi. Iyi sezo hafi ya yose ntazagaragara. Amezi ane ni menshi. Baramubaze? Baramubaze ivi. Rudasumwa Prince. Buriya yari afite n'imvune y'ivi. Ni ukuvuga ngo Prince ni sezita yarashoje muri Rayon yaramurekuye. Urebye. Gukina kwe kongera gusubira mu kibuga. Ni nyuma yo kuva muri Rayon yaramurekuye. Kuri ntizamugumana. Niyo mpamvu urumva umukinnyi nk'uwo ngo ikipe iramuhemba, ariko mu gihe babona ko batagukeneye ushobora ko utanira kuri liste ya Ferwafa byashoboka, kuko mu mibare ya Rayon Sports Prince ntarimo. Ubwo rero umwanya wa Kanamugire na Master ubwo ni imyanya badafite muri babiri nta mwanya bafite abo, kandi abakwiyongeraho ubwo urumva ko ari majyariwa. Mu bandi bakwiyongera kuri 25 abakwiyongera muri 25 majyariwa arimo kanyiza wabyumvise neza. Urabona babiri ni 23 kuko abazamu ni batatu. Noneho babiri biyongeraho ngo babe 25 harimo majyariwa muri babiri ushatse wagira majyariwa na undogana bakaba 25 ndakaba 20 buzuza 25. Champion zaturyohesha tugiye kubona champion y'igifute rwose. Police FC bageze neza cyane banyohereje APR banyohereje ifoto rudasumwa Prince nyuma yo kubagwa. Eh, uyu mwana rwose kariyeri ye rwose nayo irimo ihuye n'ibibazo bikomeye kuko ubu ngubu mpamya ko nawe ubwo yari kwisebera kuva muri Rayon Sports niba akunda bamugana niba ashaka gusoma kariyeri, ariko nyumvira ikibazo cyose kimubayeho. Hanyuma reka tubabwire abakinnyi ku munsi w'ejo bakoze, hakoze abakinnyi 20 muri rusange. Mu bakinnyi bakoze abasanzwe barimo Kadim Ndiaye, bakabamo Serumogo, Hakimu Bugingo, Elia Ganijuru, Sisi ya Machi, Master arimo nawe, Kanamugire Roger, Iraguha Haji, uwitwa Pascal Iradukunda, Aruna Musa Majaliwa, harimo n'abandi bapeti nyine b'abana bato barimo bakora ku mushi. Bishashira imyitozo. Hanyuma rero mubasha harimo Kabange Nshimiyimana Emmanuel wavuye muri Gorilla,
harimo Richard Ndayishimiye, Abdurrahman Rukundo, Papley, Pasia, Ndikuriyo, Olivier Sef, ndetse na Ishimwe Fisto Gundogan. Hari abakinnyi batandatu bashya n'abakinnyi dusanzwe tumenyereye icyenda n'abana batanu bakaba makumyabiri. Urumva? Abakinnyi basanzwe tumenyereye n'abakinnyi icyenda, abashya ni batandatu, kongeraho n'abo bana batanu bakaba makumyabiri bose hamwe. Koko umuntu mbere yarambeshye ngo muri junior ngo ushobora gukuramo abakinnyi bato batatu ngo nta mubare uhari? Oya, nta mubare uhari. Bari baranyubeje nta mubare abo ukeneye muri junior mu byo bitwa kuvuga ngo abakinnyi makumyabiri na batanu ushatse wanatunga makumyabiri, abo ukeneye bandi ukajya ubakura muri junior nta mubare, abo ukeneye abakinnyi ba junior urabafata ukabakinisha shampiyona, urahinduranya. Niyo mpamvu uyu munsi urakukeneye mu defense yo kuvuga ngo mu Rwanda ngo warengeje abakinnyi makumyabiri na batanu bikize Kazungu, uranahinduranya. Uyu munsi kuri match ni umunsi wo gukeneye mu junior w'umwana ajya kuri bench kumuzana ejo ugashyamo umwataka cyane. Niyo mpamvu apfa kuba ari nyina afite iyo stati junior nta mubare cyangwa se ngo amazina abe nabankabije, bivuze ngo ushatse watunga abakinnyi makumyabiri na batatu, babiri babiri n'abazamu batatu makumyabiri na batatu, ibyo bindi twabaraga. None ukavuga ngo mugihe nzakenera umukinnyi w'umusimbura hari abavunitse nzamukura muri junior, urumva afite makumyabiri na batatu abakoresha kuri match ni makumyabiri, ariko hari igihe havunika abakinnyi wakabaye nuko ngo wabanzagamo yavunitse harabanzamo umusimbura we, uwo musimbura nawe akeneye umusimbura kuri benji, nicyo gihe ushatse wagira abakinnyi makumyabiri na batatu igihe ukeneye abakinnyi ukajya ukoresha aba junior, ariko kugira ngo bitakugora kurusha wongeraho babiri bakaba makumyabiri na batanu abakinnyi bashobora gukina imyanya. Ibyo navuga ngo Ishimwe Fiston afite umwanya cyane muri reyo umukino ukina imyanya ine, wasimbura nk'umuwinga, wasimbura ku icumi, wasimbura ku munani, waba afite amahirwe cyane. Niyo mpamvu urabona Majariwa kubw'amasezerano, Majariwa na Ishimwe Fiston bashobora kuba ari bo bakinnyi basa nk'aho badafite aho babarirwa. Imyanya babiri babiri ko sefu urazana umukasi w'umunyamahanga ku munani, hari Muhire buriya Muhire Kevin yimutse byarangiye ni umunani, we na Richard barwanira umwanya. Ahubwo uhundo gani ni umusimbura Papley ku icumi, si byose navuze? Nibyo, si ubwo nta mwanya afite, ni umusimbura ku icumi. Kandi bya bindi bya haje byo gukambakamba rimwe na rimwe ugasanga na uhundo gani n'uruhande yarujyaho ashatse yamutwara umwanya, kuko ndemeza ko uhundo gani arusha Iraguha haje kuri karindwi. Jean Fidel abantu ntushobora kumutwara umupira, abantu ntibakwiye byo gutunga abakinnyi bahembwa muri reyo badakina, bahemberwa ubusa. None se turabara babiri babiri ba master bakibura ari muri niba ngombwa wamugana mugira kibura ari hehe kana mugire uwo mukinyi naza ari umuhanga waraguze sefu ukabuze ko Majari wahari master aba ari muri reyo gutse akora iki na kana mugire rushe mutize nushaka uzamuhembe rwose ariko ari ahandi hantu atara Roger amaze kugira rwego rwose ikipe ishaka sefu ikipe ishaka master kana muhemba ni nyinshi zamukenera muri uyu mwaka usigaye zikana muhe mu mushahara yahembaga muri reyo, ariko master si umukinnyi ukwiriye kuguma muri reyo. Urabona ko ikipe nyinshi zirimo gukubura cumi na batanu cumi na bangahe, reyo nayo ikeneye gukubura benshi, ikubaka Rayon Sports nshya mu myumvire mishya ishaka igikombe cya shampiyona kurusha kugumana abakinnyi ngo bashaka igikombe cya shampiyona n'aba master n'abakana mugire rushe gute se iki gikombe warakigura se wari muri Kiyovu ati igikombe Kiyovu ntabwo azakigura muri supermarket wamupinga akavuga ko atagitwara abo Juvenal se n'imyumvire hari uwapingaga Juvenal aramukumbuye abari ariko abayovuna agitangira kuyobora ariko yamupingaga atangira kuyobora ariko aho ayoboreye sezo ya mbere nako ya kabiri akarushwa inota rimwe abantu barikanze. Ni ukuvuga ngo gushaka igikombe cya shampiyona ugomba kuba ufite n'imyumvire y'abakinnyi bafite iyo myumvire kandi icyiza cy'abo bakinnyi tuvuga benshi ni bato nibo abakinnyi bari mu gihe cyo gutanga umusaruro. Jean Fidel rero bikuyobya ugomba kuba ufite abakinnyi makumyabiri na batanu niba utwumva kenshi abatwumva Jean Fidel bakora bagahemberwa akazi bakoze muri wikendi. Jean Fidel abatwumva no minsi isanzwe ariko afite umwanya aratwumva n'abo muri reyo bandi batwumva uyu mwanya reyo siporo ntigomba kurenza abakinnyi makumyabiri na batanu uko byamera kose nk'urugero urabizi ko ugorwa n'amafaranga uratondekanya abakinnyi benshi kandi n'uyafite rega dutanze n'uyafite ayo mafaranga buriya ntabwo waperi
nayo kubera kufite ubushobozi bwo guhema na polisi ikwiriye kurenza 25 oya ufite 5 muri junior uzakoresha sezo yose ushatse burere ubaragwa ko ufite 30 yego ubaragwa ko ufite 30 kugira 25 ugateganya 5 ba junior aho bashakiye ushobora kubafata bakaza bakabasimbura ayite mana warufuze iki ane muze nti urugero wenda nkubu wavuga ko nk'abakinyi nk'abandekwe umushahara imyaka ibiri yamaze muri ibi umushahara w'umwaka ushize ngo uhembwa uko yakoreye ngo neza kumumena ngo Rayon Sports ngo nimugure murabyibuka ayisigari yamurekuye nk'umukinyi utaratanze umusaruro ko yicaye imyaka yose muri ayisigari iramurekura ndekwe ngo yakinyi neza kumumena iramusinyisha yabino numva ngo rirashaka usaruro ngo yakinyi neza kumumena use ni aho ni washakira abakinyi Rere irekuye usaruwe uyu munsi mugari wa kwakinye neza kumumena. Ni Rayon Sports ishobora kuyubaka neza uyu munsi ikaba ikipe ikomeye itari muri shampiyona gusa na sezo izakurikira. Kandi sezo izakurikira Rayon Sports ishobora gukenera abakinnyi bakeya cyane. Kuko benshi bazaba ari bashya barasinya amasezerano y'imyaka ibiri. Sezo itaha uretse imitima. Abakinnyi ba Rayon Sports ikeneye bazasoza sezo itaha. Keretse na Serumo aramutse agumyemo. Aramutse ahagumye kandi ahaguma n'umusimbura. Baba kinyo reyi za bikini Hakimu mjinga za basoje Aha akandi kanu kateganyo Reyo supo za nyo wachini wabili mbomuraksi Ni baba komimiti maka umusimburu Esa za soza ni mche nejani Bila musaba kurguwa ni rumanya kabanzamu Kanyezo tulikumwe Aliko mjia shua kuhu musimbura Akana ni rugu hata ni rumanya mkabanzamu Kandi abo Ya soza ni mure kura nyo Kandi abo wanyama hanga baji bakazasoza bagifite undi mwaka umwe ehe basi nyibiri barabanzamo wowe urashoje uri umusimbura birashoboka ko yakugumana nk'umusimbura ariko nta nagaciro ufite cyane mu kongera amasezerano ufite agaciro nawe wamuhirekeje ushoje abanzamo ikipe imukeneye bivuze ngo Rayon Sports sezitaha izagura abakinnyi bakeya cyane nk'uwo mujyi wa Kigali kwewa watwubakiye ikipe imwe yaba Kiyovu cyangwa Kigali gakomeye tukazareba ireyo tukareba APR tukareba polisi ariko buse tukareba ni mukura twumvira kwiyubaka n'aya makipe ari kugenda kubagana azana bakinnyi ariko hari ikintu nibajije urabona Kiyovu cyangwa Kigali uranyumukije kuri ako kantu abayovu ntibashaka ngo Juvenal uziteranyije icyo gihe Kigali na Kiyovu sinzi ko haba hari ikibazo cyane cya Juvenal dakabari ko mitwara ariko subundi uranga Juvenal nta bushobozi ufite uramwanga gute naribaje ngo uyu munsi Shema ngo ntashaka kuba perezida ashaka kuba perezida w'icyubahiro ufashe izo kipe ukaziteranya Juvenal akaba perezida Shema perezida w'icyubahiro uzimamuse Shema ashaka kuba perezida w'icyubahiro uvuga ngo perezida wa ekipe presence ye kugaragara kenshi kubibuga ku mamace bisaba ko agaragara kenshi Shema ngo byaramunaniye ubu ibyo rero Shema nta mwanya afite agira ingendo nyinshi waravuga ati gemba ndi muri business zanjye ari n'amafaranga mugiye banyene cyangwa se igihe nabonetse si ngombwa ko match yabaye mba mpari si ngombwa ko muri tize mba mpari ariko mugiye nabonetse nshobora kuza cyangwa se mugiye nkeneweho ubundi bufasha andi maboko nkayatanga ariko umwanya wanjye ni muke muri uwo murongo rero ntakeneye kuko ataboneka ariko aye aba yatanze Juvenal akaba perezida uhoraho uboneka nkuko yayoboye Kiyovu Shema perezida w'icyubahiro umujyi wa Kigali nawo ubunganira twabona na shampiyona nziza ariko ushobora no gufata umuntu ukabona ntiyitwe perezida w'ikipe ukamugira nka CEO agakurikirana ibikorwa byose bya ikipe ari umuntu w'acting ariko ari umuntu uhembwa ariko nkuko tubona ni wese akaba ari umukozi uhembwa abo bahembwa rero impamvu ugiye mfite impungenge kuri ikipe gafite na SG impamvu cyangwa se iyo umujyi wa Kigali watinze kubona amafaranga ibibazo biravuka ariko se kazuri ko ngo basi urumva niyo mpamvu ugiye yewe ukurikije uko Juvenal yatweretse uburyo akunze umupira uburyo ashaka kugura abakinnyi bakomeye atemera gutsindwa niyo mpamvu ugiye muho umwanya ntabwo n'umwo guhembwa oya kuko nawe afite ashyiraho naye niyo mpamvu urabona neza ikipe nyinshi ku isi ziyobowe n'abakire abaziyobora n'abakiri bafite amafaranga yabo niyo mpamvu mvuga ngo Shema na Juvenal wahuje AS Kigali na Kiyovu bakaziyobora n'umujyi wa Kigali ari uwa gatatu cyangwa mvuga ngo umujyi wa Kigali ni uwa mbere abo nabo bunganira umujyi wa Kigali
nibwo twabone Kiyovu ivanze na AS Kigali nyayo ariko y'umumaro muri championat yacu kurusha ko tuvanga Rayon Sport APR Rayon Sport APR izindi zadandabirana tukeneye n'ikipe ya gatatu ikome ya kane nako kandi na samwe polisi nayo irimo kutwereka ibimenyetso niba bizakomeza bityo tukeneye n'ikipe ya kane polisi zabikora kandi kazu ibyo uri kuvuga na samwe uyobora umujyi wa Kigali abyumve muri avantage ya y'umujyi wa Kigali kubera ko nkubu nyine yavuga ko ageze Kigali mu bijyanye na mobilisation cyangwa se mu byifasha umujyi wa Kigali kanongera kandi nyine imarisha sinamo ba ku mujyi wa Kigali sinangombwa ku mujyi wa Kigali ufasha iyo kipe birashoboka ko Shema na Juvenal bakwishaka mu gisubizo batumva ko buri gihe tuba tuzenguruka ku mujyi wa Kigali kandi yaba ari ikipe y'umujyi kuko uko bigenda kose n'umujyi ugomba kugira ikipe Kiyovu do Kigali ariko Big Sam nawe umutima tujye tuma ubwo yakwiga iyo kwitwa Kiyovu do Kigali Big Sam uyobora umujyi wa Kigali doroga kumubona yahamagaje abayobozi b'ikipe ya Kigali bashema bahari abitwa baseka bahari abizeza support ariko ko turi kubona ikipe irembera agenda nejo bundi bakoze inama bakandika ibaruwa bavuga bati niba bino birarane bitishyuwe ikipe iragenda iraburirwa irengero turi kubona se bica amarenga aya Kigali agera ganga utarumva ahubwo sanarize beyishyushye sanarize beyishyushye sanarize irishyushye se iteze ko numvise ngo n'umutoza ngo ngo baratandukanye mayanje nimwe ko abantu ari yende ntabwo yatoza deuxième division ngo bagabanyije bije baraga bati nabakinnyi bari barimo ngo bahembwaga za 150 za 200 za 300 ngo barababwiye ko bagomba kubamanura mishara gahoda ngo bagomba gutunga ikipe ya bije ntoya cyane mu kiciro cy'akabiri ntabwo sibwiye irashyongiye kuzamuka imbi oyo ntiyazamuka hareke ritomi zatanga uko babikoze mbere niko bagomba kubikora ubu sana izi yamanukanye abakinnyi bayo bose mbere iragaruka ngo rero se ni gasoye tozaga politiko style yamanukanye nayo arayizamura kazu Samuel wo mujyi wa Kigali nabatwumva wenda bamutubwirire bati dukeneye gukuna nk'umuntu wagaragaye mu bikorwa bya AS Kigali uhamagara abo bayobozi umeze nk'umuntu uri kubunga cyangwa se uri kubashyira nko kwereka kugaragaza ko ikipe ihari ntitwongeye gukubona nyine bizarangira gutyo gusa ariko ibintu ni bibiri buriya AS Kigali mwari muzi ko igihe biyunga na Kiyovu byararangiye kanyandiko yarabisinyiye ngo umujyi wa Kigali wabyanze kubera si kandi bwacya nawe byibaze nyine umujyi wa Kigali ngo niwe wabyanze buri ariko sinzi niyo ravuga mu kanya gato ikipe ntibayishaka kandi barayishaka byari tayari Kiyovu yari ibyiteguye kanyandiko perezida w'ikipe yabisinyiye umujyi wa Kigali ngo urabyanze ba nyina amakipe nabo babyemeye none urumva aho harakabazo umujyi wa Kigali utemera kuvanga ikipe na Kiyovu kandi ntuyifashe none si ibyo nibyo ngende bekubwiye mu kanya gato ndavuga nti mu bigenda mobilisation umujyi wa Kigali usaba izo Kigali irayikora oya uzi ko nk'agasugi umujyi wa Kigali ushyiramo udufaranga dukeye ukora byinshi kujya izo Kigali bahama za miliyoni 500 ku kwezi ku mwaka mbabarire none si imagine wafashe Kiyovu ukuntu tuyizi n'abafana bayo bakayihuza n'iyi yashyize Kigali n'ubundi ni nk'aho ari Kiyovu yayimira ariko sino kubihuza Kiyovu yayimira usenya AS Kigali uvuga uti genza afasha Kiyovu ariko se wamugari nabyo nani impamvu yo kongura yivanga ko AS Kigali ntabafana igira ushobora kwifatira Kiyovu Sport keretse wenda gushaka kwandu umujyi wa Kigali kugira ngo kubera ko bavuga tubaha amafaranga yacu nimushyiremo Kiyovu do Kigali kuko Kigali igomba kugarukamo hajya Kigali zemo nk'ikipe y'umujyi nyine ariko nanone Kiyovu si izina ryataka yakwiye kuzima yari bishoboka nawe vuba ntiwakwemerera bakemerekana agenda ahubwo aho kugira ngo rizime AS niyo yavaho uzi ko bahita bashinga indi abayovu oya Kiyovu Kiyovu ni brandi ikomeye ni nkamukura ntabwo akora yani brandi ntabwo ari ikipe zirenza karere burete nse rubakura ugashyiraho Rubavu Football Club n'urugero esipori byashoboka ngo yakwemerera byashoboka ibi Etoile de l'Est byashoboka kwitwa Ngoma iri ikitwa Rubavu ete nse rushobora kwita Rubavu Etoile de l'Est ushobora kwita ni ikipe ya karere ariko bitandukanye n'izi kipe z'ubukombe abanyarubavu kuba ukora izina tenseri sinzi ukuntu bavuga ngo ikipe ya mbere ngo ni entesel ngo ni entesel baharuna bavuga ngo ni entesel ariko nayo ni ubukombe nyitira ubukombe itandukanye na espoir ifite amateka iracyo itandukanye na espoir itandukanye n'iza Etoile de l'Est ntahari za sunrise kuyita Nyagatare nicyo kigiye mbona ubwo rero nk'iyo ngingo ya za Kigali na za Kiyovu iba yivanzemo turi kwifuza ikipe izabikomeye rero turi kwitegura championnat turi bakora Rayon Sport atagiye imyitozo Kiyovu izahitangira byari iyo myitozo nta makuru ari kuva muri Kiyovu washoje amasezerano muri Kiyovu ntahari hari umuntu wasekeje ejo bundi ngo Kiyovu ngo umuntu ngo aramuhamagara ngo ariko
ngo umuntu ngo araguhamagara ngo ari kumumena ngo ari kumubira igyogo kwagahamagara nk'umukinyi kwaba dese umukinyi akabati ninde tuvugana ati gende imamuri wa kiyuva ati wadusanze mu igyogo tukavugana ari umufana w'imere ari umufana w'itokeje imere ku cyayi wenda urugera gahamagara nka prince agahamagara nka prince buri gihe ati waje ugakinira kiyuva se urinde uri president ngo ndi umuntu atagende imamuri ndi umumamuri umuntu wansetsaga rwose abayobo nawe rwose ariko muri make dukeneye rwose vuba bishoboka kubona ikintu kibaye muri Kiyovu ndetse na Ice Kigali tukamenya nibizi kibizakina vuba rwose Kiyovu ikagira n'umutego wo kutishyura amafaranga muri FIFA yahagaritse kugura abakinnyi abati mara amafaranga ambwiye ngiye no byose ko 25 ngiye nangahe kandi narabwiye ngiye narabwiye n'umwe mu bayobozi ba Kiyovu Sport bari muri komite nyobozi nangahe ishyuzwa miliyoni 136 yose hamwe yose hamwe Kiyovu Sport nani uzakira confirm ute ariko kazu ishako ari 50 kazu ntureba kuwa mbere nzaba nashatse abakinnyi ba Kiyovu na Ice Kigali basigaje bafite amasezerano menye ngo ikipe abakinyi abakozi ifite ubu ngubu naba ngaba Ice Kigali na Kiyovu menye ngo Kiyovu abakozi ifite bafite contrat naba kuvuga ngo ikinye champion itaguze ikinye champion itaguze yakinisha aba ese ni batanu ni barindwi ni 10 kubera imyaka 2 ndashaka kubashaka kuwa mbere nzaza mbafite niyo wababona se nabo tubyibaza niyo wababona bakina champion cisi intege cyo gusa 150 36 kugira ngo 36 izo bambwege oya nimbo muntu yiri z'amanyarwanda cyangwa amadolari z'amanyarwanda z'amanyarwanda miliyoni 136 yari bije yishipe ikize kigenda cyose cyo sport mu match akomeye kandi ubwo tukavuga ibyo perezida wa yari muri Canada cyane muri business bari muri azahora business hari byarivanze muri cyashye bagiye mu bayo fakabwira ngo batore umuntu uba muri Canada amwita David Nkunziza kandi igitangaje abari zandane namenye Juvenal ngo yari tayari kwiyamamaza kandi baramze ko yinjira sinubyuka atita nibyo nkubwiye ngira ngo barabimenye baravuga ati niye amamaza aratorwa uko byamera kose kuko burya abafana benshi baramukunda utabona aba mu rwanya rwanya abayovu nyabo baramwemera bareba kuri ko aravuga ati niryo ari Kiyovu twagize Kiyovu ishogo gutsinda reka yisubira niryo ari twagize Kiyovu itsinda APR bahangana kuri champion ukabona ko APR ishogo gutsinda Kiyovu faza re Kiyovu kayitsinda retu niryo ari abaza umupira bareba kuri bashakaga Juvenal noneho aba ba mu rwanya bati mu mwirukanene ntakanagira muri sare uwo witwa general uwo azongera gutekereza cyo ngo yaramwirukanye arangije akozeho yumva ni pass ngarahiye bikomeye cyane akoze kuri rantebe y'u arashya cyane kandi yari yatangaje byibuka urumuntu yatangazaga ikipe ntago yoroshye ngendaje mu bereke cyo amafaranga isaba amafaranga umunsi ku wundi perezida amamagara ati amazi yashize ikipe yagusaza nimbi cyane ikipe ntago Amuno wipima ku ikipe. Nicyo kintu ushobora kwibaza ko vuta Juvenal ntago asanzwe. Kuyobora Kiyovu imyaka 2. Mu buzima bwa buri munsi. Ikipe ikena buri gihe babahamagara. Mazuti irashize y'imodoka. Kugira ngo ujye mu myitozo. Amazi yashize. Imbuto zashize. Restoration ishyura. Buri kintu cyose ni amafaranga. Ukayobora ikipe imyaka 2. Kandi ubone ko abantu abantu bazashobora kugira ngo bibe nyuza muri rimwe na rimwe ba kenisi nka ba credit nka bemera nkavuga nti mu mwubaho abantu muba mfite ikipe ziri ku mitwe yanyu nubwo ushobora kumara amezi abiri udahemba pe amezi atatu ariko ibaza ibyo bintu byose nyine ari wowe bibazwa uri individu uri umutwe umwe ariko kugira ngo wumve ko Juvenal ibyo bikomeye kurusha cyane Kiyovu yo ndabikipe nini ikipe ishaka igikombe sizaga gasogezwa no kutamanuka shoko buri sezo iri muzimanuka gorira irarwana no kutamanuka uri wowe uri nomero ya mbere APR irajya ku mwanya wa mbere uyisimbure yavuye ku mwanya wa mbere wowe wawusubiyeho nk'aba bantu birukanka marato ibirometero 42 hari igihe umwe asiga undi unde gutyo bagenda basimburana basimburana Kiyovu niho Juvenal yagaragaye ko ari igitangaza none se reba Rayon Sports imyaka imaze idatwara igikombe niryo ari suhubwo yangana n'APR ku mwanya wa mbere ushobora kuba kabiri ko sezo yose utarigeze ufata umwanya wa mbere ariko Juvenal ni Kiyovu yarwanaga umwanya wa mbere na APR reka tugaruke mu kanya tuvugana noneho kuri APR